Ese mwishiri iki? Ngaho ceceka ceceka. Papa se nageze gutya urana abagabo babiri. Hanyuma bari bakurikiranye umwe ari imbere undi ari inyuma. Ntabwo nari nzi ko bari kumwe. Singiye kubona umuntu umwe afunze umunwa aranurika. Papa se nuko se nyine bigenda gutereka kureba ibintu. araniga cyane. Maze ntinagira gutya barasingira kakapu nari mfite. Papa si barabajura. ubwo ko yanikaga niko ninarwanaga namusaba agakapu agakurura nanjye gakurura nabigeze numva umwuka unashiranye. numva umwuka unashize neza niko kurekura aka gakapu. Baba barakajyanye amafaranga yararimo yose ibyangombwa byose nari mfite. amafaranga yose bayajyanye. Papa si none se mama kuki utatabaje ngo bagutabare? Bati ngo baransubiza inyuma ariko ntacyo. Wowe uri muzima amafaranga nibishaka tuzashaka n'ayandi sibyo? Papa si wahorana iki ku mwaka unatsukanye umwaka unaramukanye kutari kunsiga amahoro koko. Rero umwaka ninde mwavuganye mu gitondo aba baguteye umwaka. Ariko uzi ko unyibukije uzi ko nibutse uriya mutindi gasani navuganye na mu gitondo irashara ryo nayo umwaka. Reka nzamwereke ko inama zawe nzamwereke. Garuka ariko yewe mama si ndavuga umuntu uvuga ati ikonyani burashe. Hagarara mata hagarara. Ukambwira rero kuno nteye umwaka. Ego ko mwana ego ko mama ubayiki bayiki ngendera umwaka nta sano ufite ninjye ubwiye ngo ufite isano ngiye kukwiyama ku buryo n'ikindi nako n'ikindi kidasanzwe. Umugore aramuhasha ukuzana induranga wakabuze kuza kumfasha ngabano bantu. None se wowe uri kurwana n'abagore babiri ukabiki ko munyita umusazi ngo muri gupfa umwaka ubaho. None se niba umwaka ubaho ari mwebwe muri kurwana aha ngaha n'abari mu kagari biriya bisambo byafashwe abagize umwaka unibaza anorosoni ngo ndi umusazi tuzamureba nsigaye ndi umusirimu nsigaye nitwa pataro.